Reka amakuru yacu tuyakomereza hano mu gihugu cy'u Rwanda mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Kitabi mu kagari ka Mukungu habereye ibiteye ubwoba byarijije abanyarwanda benshi cyane. Imodoka iri mu bwoko bw'ikamyo yagonganye n'imodoka iri mu bwoko bwa fuso, dore yuko byagonganiye hano 5-1. Umushoferi wari utwaye iyi fuso bamwita Talibani, aho yari atwaye ikinyabiziga yanyoye ibisindisha. Rero iyi mpanuka yabaye mu masaha ya saa 10 za nimugoroba, ubwo ino modoka yari yikoreye amakara yazanye mu mujyi wa Kigali iyakura mu karere ka Nyamagabe. Izi modoka zagonganye ndetse hapfa uyu mushoferi Talibani, ndetse wari utwaye ikamyo Benzi nta kintu yigiza aba n'umuntu bagonze yacitse ukuguru, aho abaturage bamenye bino bakahita bifata ku munwa abandi bakarira. Ese iyi mpanuka yatewe n'iki? Byagenze gute ngo iyi mpanuka ibe? Guma kuno murongo ukore subscribe kugira ngo umenye byinshi kwino mpanuka ibereye mu karere ka Nyamagabe. Karere ka Gasabo mu murenge wa Muhima mu mudugudu w'Imara naho habereye ibiteye ubwoba byarijije abanyarwanda benshi cyane. Imodoka iri mu bwoko bwa tagisi vatiri yitwa Novo modeli, bakaba bayita Hiyasi. Iyi modoka yagonganye na Kwasiteri bigonganira hano munsi ya feruje za Muhima, nk'uko muri kubera kuri kamera zanyu za Kidasamura TV Rwanda. Ubwo ambulance zarimo ziza gutabara zahuye na mbotiyaje iteye ubwoba. Nk'uko mubireba kuri kamera zanyu murabona yuko izi mbirasi ambotiyaje yazifashe ndetse zabuze ubumanuka, ubwo aba bantu barinze bashiramo umwuka ambirasi zitarahagera, dore yuko imodoka ya moruge nayo yahise iza. Nkuko muri kurira kuri kamera zanyu za Kidasamura TV Rwanda murabona yuko izi ambirasi urazibona ko ari ebyiri zabuze inzira yo gucamo, bivuze ngo zafungiwe inzira bitewe na mbotiyaje ya hano mu mujyi wa Kigali, dore ko iyi mpanuka yaribaye n'amasaha mabi, amasaha ya nimugoroba. Iyi ni incamake y'amakuru, ni bwo bwa mbere ugeze ko muyoboro wa Kidasamura TV Rwanda. Kora subscribe ufungura inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda kandi yizewe. Reka amakuru yacu tuyahere mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Kitabi mu kagari ka Mukungu, aho imodoka zagonganye ari ebyiri hapfiramo umwe abandi barakomereka. Izi mpanuka zabaye mu masaha ya saa 10 ubwo imodoka yari irimo iva mu mujyi wa Kigali. Iyi modoka y'ikamyo Novo modeli Benzi ndetse yagonganye n'imodoka ya fuso, birangira umushoferi ahise abigenderamo. Uwakoze impanuka yari utwaye fuso bamwita Talibani, dore yuko abaturage bavuze ko yari yiriwe anywa inzoga mu gukora impanuka, bishobora kuba byaturutse mu businzi bwe cyangwa gutwara ikinyabiziga yanyoye ibisindisha. Dore yuko abaturage bavuga yuko polisi iheruka kuza guhugura abantu cyangwa iherutse kwegeranya abashoferi muri gahunda ya Gerayo Amahoro, ikabaganiriza kudatwara ibinyabiziga banyoye ibisindisha. Mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Muhima mu mudugudu w'Imara, imodoka zagonganye hano munsi ya feruje. Ubwo zagonganaga babiri barakomereka bihagije, abandi babiri bakomereka bidahagije, ariko ambulance yahageze babiri bashijemo umwuka bitewe no gukerererwa kuhagera. Nk'uko muri kubera kuri kamera za Kidasamura TV Rwanda murabona yuko izi zafashwe na jamu, cyangwa murabona yuko izi ambulance zafashwe na mbotiyaje. Iya mbotiyaje uzamuka Nyabugogo ugera ku Muhima niyo yafashe zino ambulance. Nk'uko muri kubireba ni ahantu zino ambulance zari kunyura kugira ngo zijye gutabara bari abantu batashijemo umwuka, dore yuko ambulance zageze zigasanga babiri bashijemo umwuka gusa, abandi bakomeretse zikabasha kubavura, dore yuko imodoka ya moruge yahise ihagera. Reka amakuru yacu tuyasubikire hano. Amakuru nakagaruka, nimero bwa mbere ugeze ko muyoboro wa Kidasamura TV Rwanda. Kora subscribe ufungura inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda kandi yizewe. Kidasamura ni ihuriro ry'ibiganiro bitandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Nge mwarimo mubana nitwa Kidasamura urw'inkorogoto bakora rugakonkoma, ubwo twari duherereye mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Kitabi mu kagari ka Mukungu, ahabereye impanuka yahitanye ubuzima bw'abantu ndetse hakabera n'ibintu byarijije abanyarwanda benshi cyane. Niho narimerereye rero mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Kitabi mu kagari ka Mukungu. Amakuru nakagaruka, ariko yakoze subscribe uruw'agaciro. Ibyo tugizeho niwe tubikesha, nibyo twenda kugeraho niwe tubikesha. Nanone twongera tugaruka mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Muhima, aho ni mu mudugudu w'Imara, nabwo imodoka zagonganye ndetse babiri bahaburira ubuzima bitewe no gutinda kwa ambulance bitewe na ambotiyaje yabereye hano ku Muhima. Murakoze cyane, Imana ibarinde. Amakuru nakagaruka, ndabakunda cyane, Imana ibarinde.